We mzee. Kanguka wakine. Kanguka wumve. Buriya ngo ni inganzwa. Buriya rero agatutsi areka reka mbabwire mwabagabo. Mwabagabo mwe ndakende n'umunaniro. Wari indara mabuno. Ntabwo ari indakorero muzajya mubona rero abagore bacu badukunda twibereye neza ngo ni indara mabuno. Umusakuza. Ariko nawe nubwo uri wawe udukambye turasakuza twe turi sande. Umugabo ukomeje nk'isoryo iri ku muneke. Ngaho rero nimutubwire. Reka banze mbabaze. Amafaranga murashaka amafaranga yanyu cyangwa ikinze ko n'amafaranga. Twebwe nta kindi dushaka buretse ubukungu. Rupata rero ndakumva umuhungu wanjye Rukara. Natwereke inzira z'amafaranga dukomeze tujye twinywera. Ambaye data. Mu icupa ndi kumva narimira pe. Barabongera n'irindi iri ngiri. Baratwongera. Sindabongera. Wese kubitubangura. Kubitubangura tubwire kuko dukeneye amafaranga. Gahunda y'amafaranga rero mfite business. Aka kavuye mu Bushinwa ntubireba. Kwa China wabonye hano. Reka mbabwire iki. Wasanga ari kudutukana n'Abashinwa. Abantu bize se wa mugabo we Rukara. Udututse ngo iki? Ngo twe turi bizwangabizwangabizwa. Tubwire business. Tubwire business. Rero nsigaye mvugana n'Abashinwa. Abashinwa ni abahe? Yego. Kurangura imari tuzikura hanze tuzane n'ahangaha ariko tudaciye ku mupaka zikagera ku mupaka mafite abantu bahita bazi. Wowe se urangura imari hehe? Urangura imari. Ubwenge bwanyu bugarukira munsi y'isafuriya. Urangura imari wowe. Aka kantu kavuye he? Ariko we tubwire akantu, tubwire inzira y'ubukungu ibindi byawe ubyihorere. Iyo nzira y'ubukungu. Urangura imari ukananirwa. Nishyura ubusurira bwanyu bw'udufaranga se birangire. Ndabona rero uri mu bintu by'imiteto duha amafaranga gacu ibindi tubyihorere. Reba iki cyasinziriye. Ibyo ngibyo wa. Ntabwo mwabasenzi. Reka turi kukumva buretse ibyawe uzana ngo byankutu nta wundi. Niba wadusingishije kugira ngo twambure amafaranga gacu. Amafaranga yanyu ndayabaha. Amaganje. Ariko mbanze mbabaze. Ngaho kugira ngo umuntu ifi bamwigisha kuyiroba. Ariko muko twigisha kuturoba urabona turi abana. Ariko sha utazi no koga. Reba ubu bwatsi twikoreye sha. Urabona wowe n'ubwenge bwawe watuzanamo ibintu byinshi. Uguherekezwa n'umugore. Ariko umugore wanjye wagira ngo ari bamukoreye. Wamukunze basi muguhe. Izo business ngo ni izo gucuruza iki? Urumogi, kanyanga, iki? Mubanze mutuze mushyire ubwenge ku gihe. Muratuza mbabwire business yo. Mwatubwire cyangwa subireke. Rumbige wahereye. Ari gushaka imitwe yo kurwambura Rukara. Oya. Mwebwe mufite igishoro mbereke. Amafaranga twe turagafite. Je mfite urutoki, mfite inka, mfite nkubwire iki. Ariko sha jewe mba yafite kuri mobile money Rukara. Urabona iyi telefone ya Rupaca? Uri kubona ukuntu iyi telefone wowe ngo mubashime. Iyi telefone nayikuye muri cya gihugu kiremereye cyane. Wowe utazi. Mureke bagenda no gusonza. Bajya nawe kuko nta kibazo kugira bwawe. Mumaze mabwire. Tubwire yo gukura ibintu hanze y'igihugu ukabyinjiza mu gihugu nta musoro utanze ugacapa. Bikunguka bideze. Iyo ushoboye 200,000 cyumweru kimwe. Ibyo mukabikube kane. Ufite inyungu ya 600, igishoro cya 200 ufite 400. Iyo ushoye 100 mu mezi 6, ubwo 100 ni 400. Ni 400. Acha bwana wewe. Uyu mugabo ni umusomali. Ndaguha 2 miliyoni ariko nutuza nawe bya bindi by'abasomali ukatwamburira mbara nzagutema mbankuro. Uyu mugabo arashaka kuzatugwa mu maboko kuko ndumva ibyo. Mbanda Kongera mbabwire. Ruka. Jewe Ruka rero kambabwire. By'amafaranga ngiye kugaguha. Ruka njyewe nta mafaranga ngira. Nona.